ni mungu itumungira igihugu ndetse n'ibiyobyabwenge byangiza urubyiruko aho bigaragaye hose dutanga amakuru ku gihe twiyubakira igihugu dufite ubuzima buzira umuze Reka mwifurize igitondo cyiza uteze amatwi Radio Rwanda tukifurize amahoro y'Imana twifurize guhaha ukaronka uyu munsi turi ku wa gatanu w'icyumweru itariki eshatu z'ukwezi kwa gatandatu reka rero tubifurize intangiriro z'ukwezi neza ndetse n'ababandi muteganya imihigo muteganya kuvuga ngo uku kwezi nzagira kuri iki reka tubifurize ko uku kwezi kuzababera uko umugisha kuzababera ukwezi kw'ibisubizo by'ibyo mubasha mushaka gukemura ndi mukirangaroze rero nguhaye ikaze nkuko bisanzwe ku wa gatanu mu gitondo tuba turi kumwe na Polisi y'u Rwanda tukaganira ariko tukaganira namwe tukabaha umwanya ikiba kigamijwe kigenderewe no kugira ngo gahunda yo yagira yo amahoro igende neza ngira ngo mujya mubyumva ko ushobora kuva mu rugo cyangwa se wawe umwana akaba yagira ikibazo mu muhanda ahuye n'ikinyabiziga kiramuhohoteye niko navuga cyangwa se nawe yitwaye nabi mu muhanda kuko kugeza ubu n'umunyamaguru umugenzi udafite ikinyabiziga nawe ugomba kugira byinshi amenya kugira ngo nibuze akoreshe umuhanda afatanyije n'abandi banyamaguru bafatanye n'ibinyabiziga bito n'ibinini tuba turi kumwe na Polisi y'u Rwanda tumaze iminsi tugira abantu batubaza ibijyanye n'impushya zo gutwara ibinyabiziga zabi z'agateganyo cyangwa se za burundu tukavuga tuti tuzabashakira umutumirwa abashe kubafasha ngira ngo mujye mubyumva ko buriya kugira ngo mu muhanda bigende neza nuko ikinyabiziga cyo gifite ubuziranenge bwuzuye ariko kandi noneho n'umushoferi akaba yuzuye umushoferi wuzuye n'umushoferi ukurikiza amabwiriza n'ugenda mu muhanda akurikije uko yabyize n'ugenda mu muhanda yumva ko ari kufatanya n'abandi hanyuma rero kubona permis cyangwa se uruhushya rwo gutwara urwabo rw'agateganyo urwabo rwa Burundi ni ibintu bisaba kugomba kubyigira ntago wabyuka ngo uhabwe iki cyemezo kuko buriya mu muhanda n'ubuzima bw'abantu baba bagomba rero kubanza kugufasha ukiga ukamenya harabihugura ariko ikizamuka gikora cyateguwe na Polisi y'u Rwanda turi kumwe rero n'ushinzwe gutanga impushya zaba izagateganyo cyangwa se iza burundu niwe turi kumwe niwe tugiye kuganira mu kiganiro cy'uyu munsi senior superintendent Emmanuel Hitayezu reka tubanze tumwakire karibu cyane Murakoze kwemera kugaruka ubushize ubwo waje ahangaha wabajijwe ibibazo byinshi bijyanye na mapermi turavuga tuti niba ngo uzagaruka turagushimiye cyane hanyuma rero akaba yashinzwe ibizamini no gutanga impushya mu ishami rya polisi rishinzwe gukoresha ibizamini no gutanga impushya zo gutwara ibinyabiziga turaganira ariko twibaza ko mwatangiye kohereza ibibazo byanyu mugerageze ku buryo rwose by'uyu munsi bisubizwa ukwezi gutaha mbese tuzajya tugira nk'amezi atari menshi atari na makeya ariko bitagaruka buri munsi reka tumwakire rero tubwire uko gahunda iteye uyu munsi ibizamini biri gukorwa tubona ubutumwa bwinshi mutubarize ariko tubanze tubwire uko gahunda iteye umunsi mu gukorera izi mpushya zari z'agateganyo ndetse n'iza burundu ya murakoze cyane ndabashimiye mbanze mbonera no gusuhuza abakurikiye Radio Rwanda muri kino gitondo cy'uyu munsi nk'uko maje kubivuga nitwa Senior Superintendent of Police Emmanuel Hitayezu nkaba ndi umuyobozi ushinzwe ibizamini mu ishami rishinzwe ibizamini no gutanga impushya zo gutwara ibinyabiziga ngira ngo mbanze nibura nsobanure iri shami irya ryo abenshi bakunze kutugana cyangwa kumva baraguhamagara bakubaza bati aho ni kuri traffic ubwo ndavuga ishami ry'umutekano mu muhanda mu byukuri iri shami rishinzwe ibizamini ryahoze ribarirwa mu ishami rishinzwe umutekano mu muhanda ariko mu rwego rwo gutanga serivisi nziza inogeye abaturage bangombwa yuko abayobozi bashinzwe kureberera polisi bafata umwanzuro kugira ngo ribe ishami ryihariye rishinzwe ibizamini no gutanga impushya zo gutwara ibinyabiziga byumvikana yuko ariko kazi kacu ka buri munsi no gukoresha ibizamini ari nayo mpamvu ngira ngo hafi umwaka ugiye gushira dukoresha ibizamini mu bice bitandukanye by'igihugu ntago rero rikiri ishami rya traffic ahubwo ni ishami rishinzwe ibizamini
no gutanga impushya zo gutwara ibinyabiziga ubwo ngira ngo mbonereho no kubwira abadukurikiranye kugira ngo bamenye yuko niba bazaje basaba service bazaje bamenye bati turasaba service mu ishami rishinzwe ibizamini no gutanga impushya zo gutwara ibinyabiziga irishami rero ryatangiye umwaka ushize mu kwezi kwa gatatu dutangira dukoresha ibizamini umunsi kuwundi kugeza ubwo noneho bibaye ngombwa yuko haba impushya zo gutwara ibinyabiziga impushya z'agateganyo ndetse n'impushya za burundu zijya zikorerwa igihe kimwe mu kuri site zitandukanye cyangwa se ku bizamini aho ibizamini bikorerwa mu bice bitandukanye by'igihugu kuva twatangira rero ishami ritangira gukora hari abantu banditswe twanditse kuva mu kwezi kwa cumi kumwaka ushize biyandikisha twafunguye umurongo mu kwezi kwa cyenda abantu bariyandikisha kugeza mu kwezi kwa cumi na kumwe bitewe n'umubare mwinshi w'abari bamaze kwiyandikisha biba ngombwa yuko tuba duhagaritse kwandika dutangira gukoresha abari bariyandikishije mu by'ukuri bari abantu benshi biyandikisha ari benshi ari nayo mpamvu n'uyu munsi ugira gutyo ugasanga hari abantu batari bakora bitewe n'iki bitewe n'ubwinshi bw'abari biyandikishije mu by'ukuri twafunguye umurongo icyo gihe kugira ngo dukemure ikibazo abantu bari bafite cya permis provisoire zabo cyangwa se impushya z'agateganyo zari ziri hafi kurangira bitewe n'uko ngira ngo hari hashize nk'umwaka umwe n'igice cyangwa hafi bijya gukabaka imyaka ibiri tudakoresha ibizamini urumva rero abantu bari bafite permis provisoire cyangwa impushya z'agateganyo zakorewe muri 2018 izozo zari zararangiye kuko niba uruhushya rw'agateganyo biteganyijwe ko rumara imyaka ibiri iyo udakoze wongera iyo utabashe kurukoreraho muri iyo myaka ibiri bisaba kugira ngo wongere ukorere urundi ubwo rero mu rwego rwo gukemura icyo kibazo abantu bari bafite kuko benshi impushya zabo z'agateganyo wasangaga zirangira muri cya gihe twari muri mu gihe cya covid abantu bari muri lockdown batabasha gukora ngira ngo murazi yuko hari serivisi zitandukanye nyinshi zitatangwaga ubwo rero byabaye ngombwa yuko abantu bari bafite izo permis provisoire habaho kuzongerera igihe kugeza n'uyu munsi turacyafite abantu bagifite izo permis ariko batari bakora nk'abo batari bakora ngira ngo ni uturere tugira nko mu icumi hari aba bafite kode za Rubavu Rutsiro Karongi Nyabihu Rusizi Nyamasheke Ngoma Kirehe ndetse na Gicumbi abo tubafite nk'abantu batari barangiza gukoreshwa ariko ubwo abandi bo mu tundi turere bose twagiye tubakoresha no kuvuga ngo tuturere muvuze nibamara gukora babandi biyandikishije mbere mukagenda muwongerera impushya bizabirangiye ari ugutangira yego bazaba barangiye ku buryo tuteganya no kubakoresha muri uku kwezi kwa karindwi kuza ngira ngo muri iyi minsi bitewe na gahunda zihari abanyarwanda twese tuzi ubu byabaye ngombwa yuko dushyira imbaraga muri izo gahunda zindi ariko abo ngabo basigaye ba muri utwo turere maze kuvuga bo tuzabakoresha mu cyumweru cya mbere cyangwa icyumweru cya mbere n'icya kabiri cy'ukwezi kwa karindwi noneho babandi bose bari bafite impushya cyangwa se abari bafite kode zafashwe mu kwezi kwa cyenda kugeza mu kwa cumi na kumwe abo tuzaba tubarangije ubu byumvikana yuko ubwo tuzaba tubarangije birumvikana ko tuzafungura umurongo ariko umurongo wo ntabwo tuzategereza gufungura mu kwezi kwa karindwi ubu se usibye wake wabikoze akaba ategereje uyu munsi ushaka kwiyandikisha muramwakira biremera ubu ngubu usibye abakorera kuri online center ya Muhima abakorera kuri machine kandi nabwo bakeya bitewe na n'igerageza rya sisiteme tukirimo gukora nabo biyandikisha kuwa gatandatu nabwo kandi ugasanga bitwaye umwanya muto cyane kubera yuko turacyari mu igerageza rya sisiteme ngira ngo murumva icyo gihe cyose cyashize tudakora hari ibintu bimwe byabaye ngombwa kubigenda bihindurwa bitunganywa ari nacyo cyatumye nka online centers cyangwa se abari bandikishije kuzakorera kuri machine mu turere tumwe na tumwe hirya no hino bafite
izo kode batari babasha gukora bitewe n'icyo kibazo cyagiye kibaho hari systeme ababishinzwe bagendaga bo bongerera imbaraga ariko mu gihe cyavuba turababwira yuko mu byukuri icyo kibazo kizaba cyakemutse ku buryo ari mu ntara abashaka gukora permis provisoire kuri machine bazaba bakora ndetse na hano mu mujyi wa Kigali n'ubundi ubwo bazagumya gukora nkuko n'ubundi turi turimo kubakoresha uyu munsi noneho ubwo hari abantu rero usanga batarabashije gukora bitewe n'impamvu zabo zitandukanye ubu ngubwo hari igihe agira kucyaka kubwira ati ntago nabimenye cyangwa se nari mfite urugendo cyangwa se wenda nagize ibibazo by'uburwayi sinabasha kuza ku kizamini uwo muntu rero iyo atatumenyesheje mbere ubundi kugira ngo tumenye yuko umuntu atazakora tubasaba yuko batumenyesha mbere nayo mpamvu burya dutangaza amaliste nibura hafi nk'ukwezi mbere yuko ibizamini bikorwa kugira ngo ufite ikibazo abe yabasha kutumenyesha akatubwira ati wenda nzaba afite urugendo iki gihe kiniki cyangwa se yagira ahura n'ibibazo by'uburwayi akaba yaduhamagara ashobora kuduhamagara kuri telefoni cyangwa se akatwandikira hanyuma tukaba twamuhindura itariki y'ikizamini ariko iyo umuntu aguhamagaye iyo baduhamagaye ku munsi w'ikizamini cyangwa se ibizamini byararangiye akavuga ati ntago nabashije gukora ikizamini bizagenda bite uwo nguwo n'ubundi ubwo iyo tuguhamagaye ku munsi w'ikizamini ntubashe kwitabira ikizamini ubwo n'ubundi tugufata nk'umuntu utitabiriye ubwo ku mwanya we bagashyiraho zero nicyo kibazo kigenda cyagiye kibaho ku bantu bamwe na bamwe batari bakora bafite kode z'icyo gihe aho twagiye tunyura hose tukaba twararangije kubakoresha mu turere ntabashije kuvuga twa mu kanya gashize abo bose ubwo twarangije kubakoresha abasigaye nimwe nabo muri twa turere nagaragaje tugira nko ku icumi urumva rero twakoresha uburyo bwose bushoboka hakoreshwa imbaraga nyinshi kugira ngo abantu bose bari bafite ikibazo cya permis provisoire zari zigiye kurangira gikemuke ariko nanone ba bandi batabashije gukora n'ubundi ubwo hari abatarabashije kwiyandikisha ubwo twafunguraga umurongo haracyari amahirwe yo kongera gukora cyane cyane kuri ba bantu bafite za permis provisoire zo muri 2018 kuko hari igihe kizarangirira ntabwo muri aha byivuga ariko igihe kizarangirira ntabwo byari byavugwa ntabwo byatangazwa ariko nuko tubabwira tuti muri ku kwezi kwa gatandatu nidufungura umurongo turateganya hagati mu cyumweru cya kabiri ko twafungura umurongo online yose ku bashaka gukora impushya z'agateganyo n'abashaka gukora impushya za burundu baba bakoresha intoki baba bajya gukoresha mashini hari n'abandi numvise batazi gusoma biyenda gute batazi no kwandika kandi ko bazishaka ari benshi urumva hari umuntu utazi gusoma utazi kwandika urumva nta nubwo yabasha ubwo gusoma icyapa birumvikana ntabwo yabasha gusoma icyapa urumva ubwo niho usanga harimo ibibazo wenda abayobozi bazafataho umwanzuro bakareba uburyo ki cyakemuka ko twagiye duhura na kese nk'izo ugasanga hari nk'abamotari cyane cyane ntiyajya mu muhanda atazi gusoma ngo amenye aha hari nk'abamotari cyane cyane usanga batwara ibinyabiziga ubwo ndavuga yese batwara moto ariko mu by'ukuri akaba atazi gusoma atazi kwandika ugasanga ni ikibazo abona abo rero hari gahunda yafashwe y'uburyo ki bashobora kuzakoreshwa n'ababandi bandika ugasanga ntazi kwandika neza arasoma acishiriza gake ariko ubwo namwe mugiye kubakosora nyine muracishiriza nta kundi igihugu cyacu cyahuye n'ibibazo bitandukanye hari abataragize amahirwe yo kubasha kwiga ngo bajye mu ishuri bige ariko wamwereka icyapa akamenya ati iki cyapa ni icya sansinike cyangwa se ahangaha ntihanyurwa wamwereka ikindi akamenya ati ahangaha birabujijwe kubisikana abo rero hari uburyo ki duteganya kuzabakoresha kugira ngo nabo abo batabashije kugira amahirwe kujya mu ishuri nabo bashobora kuba bakoreshwa icyo gitumye ntekereza ngo ushaka gukorera uruhushya rwo gutanga rwo gutwara asabwa iki bitumye mbitekereza kuko hari ababishaka benshi ukabona afite ubushake ukabona ye mwaranajijutse ariko ntazi kwandika neza ntazi gusoma n'ubuciriciriza nk'uko ibi byose rero ko tubivugira kugira ngo umutekano wo mu muhanda ugende neza nabihuza aba bantu muha amaperimi yo gutwara cyane cyane wenda iyo agateganya yo sinyitindaho kuko n'ubundi ntiyajya mu muhanda ntabwo yatwara
Katole cha wana wanu vitu kwa rana mu muhanda cyane ubona nta discipline ukibaza afandi ubushize kwa gatano yari arimo avuga ati ati hari gihe umunyamahanga aza mu Rwanda wamubwira uti duguhaye imodoka toya nabo natwara muri imihanda yinaha abantu batwara nabi abamotari imodoka oya ntago ndi butware kandi azi gutwara atwari wabo ukibaza abantu muha permis muha mwabizeho turabizi kare susuma bumenye muha mwabizeho nta kindi kintu ubona babakeneye mbere yuko atsinda kirakizamini Yego. Sinzi ni murakoze cyane. Ndabyumva. Mu byukuri permis y'u Rwanda kugira ngo itangwe haba habanje gukorwa ibizamini. Kandi ibizamini iyo abikoze agomba kubitsinda kugira ngo abashe kwemererwa guhabwa iriya permis. Yaba ari permis provisoire cyangwa se uruhushya rw'agateganyo yaba ari na uruhushya rwa burundu. Abagomba kubanza kurukorera. Hari igihe rero akenshi na kenshi usanga imyitwarire yabamwe mu batwara ibinyabiziga mu byukuri usanga idahwitse mu muhanda uzashyiraho ishuri ryo usanga idahwitse mu muhanda akenshi na kenshi usanga abo bantu ari kwa kundi abatarigeze agera muri auto ecole ngo yigishwe neza yigishwe amategeko y'umuhanda yigishwe na kirazira umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kuba afite kuko buriya muri za auto ecole cyangwa se mu mashuri yigisha gutwara ibinyabiziga hari isomo babigisha ry'uburyo ki agomba gukoresha umuhanda n'uburyo agomba kubanira cyangwa se gukorana cyangwa se kubaha abandi bagenzi bakoresha umuhanda iyo rero ugiye kureba usanga bari abantu akenshi ubona baviyora cyangwa se batubahiriza amategeko y'umuhanda ugasanga aritwara nabi niba ari kudepasa akadepasirizaho atagomba kudepasiriza niba nabusanga bavuga nabi nabusanga bavuga nabi ugasanga babura bwa bunyangamugayo cyangwa se n'ubunyamwuga buhagije kuko akenshi na kenshi abo bantu nkuko nari maze kubivuga usanga ari ba bantu batanyuze muri auto ecole ngo bafate umwanya bigishwe ubwo muzagera igihe mufata ingamba muvuge muti turakorana n'abanyuze muri auto ecole niho icyerekezo cy'igihugu cyacu cyerekeza kubera yuko ubu twifuza yuko auto ecole hari umurongo zirimo guhabwa yego kugira ngo tumenye ngo umuntu kugira ngo ahabwe ikinyabiziga permis yo gutwara ikinyabiziga nibura akanyura muri auto ecole akigishwa yego kuko hariya ukamenyekana ko nibura amaze igihe runaka niba ari ukwezi niba ari amezi abiri nibura yiga kuko uriya muntu wahawe inyigisho akaganirizwa rimwe na rimwe na polisi tukabasanga tukajya gutanga ibiganiro muri izo za auto ecole yego hari ikintu biba hari ikintu bimuhinduraho hari ikintu bimuhinduraho mu kazi ariko noneho abo ngabo batabashe kunyura muri izo nzira kugira ngo bashe kubona impushya zo gutwara ibinyabiziga wenda aragiye afashe moto agiye aho bigira afite iyiwe cyangwa se mugenzi wakamutiza akagenda agakora hari igihe akora rwose ukabona arabizi neza pe akarusha nawe ndunyize muri auto ecole ariko hari ikintu ababura ako yagira mu muhanda akawufata nk'uwe wenyine yego uzandanga gaciro hari iza ababura abo rero nabo ntago tubareka gutyo gusa kuko ngira ngo mujya mwumva akenshi na kenshi polisi y'u Rwanda ibasanga hari ibahuriza hamwe kuri stade bakabigisha bakabahugura ariko none hari nuko tubasanga naho ku masenta kuri site cyangwa se aho baparika izo agaciro batabashe kubonera muri za auto ecole tukagenda tubaganiriza tubabwira tuti dore kirazira ku muntu utwara ikinyabiziga hari kirazira hari nibyo yemerewe kuba yakora ibyo rero ni urugendo rugikomeza tuzagumya gukora ubukangurambaga kugira ngo turebe yuko mu byukuri abantu bagira imyumvire imwe kubijyanye n'umutekano mu muhanda kubijyanye no kubahiriza amategeko y'abatwara ibinyabiziga cyangwa se abakoresha umuhanda okay ibyo byumvikane neza kuko ushobora kuba ufite diplome cyangwa se ufite iyo permis ariko kubera ko niba navuga imyitwarire yawe bikagupfira ubusa cyane rwose ubwo ni ukuvuga ngo ubumenyi bukajyana n'imyitwarire abantu batangiye kohereza ubutumwa butandukanye rero kugira ngo mubashe kubasubiza hari uvuze ati ufite permis y'inyamahanga bimeze bite ashaka guhinduza cyangwa se umunyamahanga wemerewe gukorera permis ubwo murajye mubisubiza twihuta kugira ngo tunyure muri byinshi umunyamahanga yemerewe gukorera permis uyifite we biragenda bite kugira ngo abone inyarwanda murakoze cyane hari permis usanga abantu z'inyamahanga
abantu barakoreye hanze hanze y'igihugu mu Rwanda rurafunguye abantu barasohoka bakajya hanze arabajya kwiga harabajya mu mirimo itandukanye hanze aha nabusanga wenda barabaye mu bihugu byo mu mahanga noneho ugasanga bagize umwanya wo gukorera permis zo muri ibyo bihugu uwo muntu rero iyo afite iyo permis akagaruka mu Rwanda agashaka kugira ngo ayihinduze hari ibintu asabwa icyo yemere kuba yayikoresha yemere kuyikoresha nibura igihe kitarenze umwaka umwe muri icyo gihe kitarenze umwaka abarimo gushaka bya byangombwa by'u Rwanda icyo asabwa rero ni iki icyambere agomba yandika iletre cyangwa se ibaruwa asaba ko yahindurirwa ikinyabiziga iyo letre ayomekaho ya permis y'icyo gihugu kopi fotokopi y'icyo gihugu yakoreyemo cyangwa yakuyemo urwo ruhushya rwo gutwara ibinyabiziga iyo fotokopi iyo permis igomba kuba iri valide cyangwa se igifite agaciro itari yatagaciro yego ikindi agomba kuba agaragaza yuko icyo yakoraga muri icyo gihugu ariko tutagiye ku munyamahanga nyamunyamahanga hari n'abanyarwanda benshi n'abanyarwanda ubwo bafite inyamahanga kandi badafite ubwene igihugu bw'iyo permis agendana yego ku munyamahanga rero uri mu Rwanda ashaka gukorera iyo permis n'ubundi nawe arandika noneho aga muruko kwandika agafata kuri letter yanditse cyangwa ku ibaruwa yanditse akayomekaho fotokopi ya permis y'inyamahanga noneho agashyiraho visa igaragaza yuko ari mu gihugu n'icyo akora hanyuma of course agomba kuba afite n'indangamuntu y'u Rwanda icyo nicyo cy'icyambere agomba kukomeka ya ndangamuntu y'u Rwanda kuko iri ya permis y'u Rwanda kugira ngo wemererwe kuyikorera nuko ugomba kuba ufite iyo ndangamuntu y'u Rwanda udafite iyo ndangamuntu rero ntago ho byashoboka okay dusubize n'uyu nguyu yaravuze ngo ndumwe arimo mu ishuri ry'amategeko y'umuhanda mwihangane rwose mutubarize ati kuri gahunda yo kwandika provisoire kuri mudasobwa bizatangira ryari undi arongera aravuga ati abafite code zo gukorera provisoire kuri mudasobwa mu ntara amafaranga bishyuye yarahombye cyangwa bazakora niba bazakora ni ryari tubizirikane ati mutubarize kugira ngo niba bakurikiranye neza mu kiganiro mu ntangiriro navuze yuko bitewe n'ibazo bya technique habaho hashize igihe kirekire abantu badakora badakoreshwa noneho biba ngombwa yuko habaho ibibazo bya technique bigenda bakemura uyu abo rero bafite permis provisoire nako abashaka gukora permis provisoire bafite code zo kuri machine ni dutangirana ukwezi kwa karindwi dutangiye gukoresha mu ntara nubundi abo bantu turabwira yuko bazabemererwa gukora kuko ibibazo byari birimo byagiye bikemuka ku buryo bazakoreshwa nta kibazo hariya rero kubakorera kuri permis provisoire nubundi kuri centre ya Muhima nkuko nigeze kubikomozaho dufungura umurongo kwa gatandatu nibura mu gitondo abantu bakiyandikisha so iyo biyandikishije rero hari umubare dushyiramo abantu batagomba kurenga abo iyo umubare ugeze icyo gihe system irafunga ariko nubundi bakazongera kwiyandikisha ikindi gihe kindi buri wa gatandatu nibwo dufungura umurongo abo bantu rero bafite izo permis provisoire bafite code bafashe umwaka ushize ariko bakaba batari babasha gukoreshwa ntibagire impungenge mu ntangiriro z'ukwezi kwa karindwi ubwo tuzaba dutangiye gukoresha ibizamini nabo tuzabaha gahunda y'uburyo kibazakora kuko hari ibigomba gukorwa kugira ngo aho bazakorera habe hatunganye yego hanyuma ubutumwa bwakomeje kuza ari bwinshi ariko abenshi bari kubaza bimwe twagiye dusubiza ibijyanye n'igihe muzafungurira ibijyanye na provisoire igihe imara ngira ngo nta utabizi ko ari imyaka ibiri biba binanditseho burya kuri provisoire yego undi arandika ngo ufite provisoire ikoreraho kangahe nibaza inshuro zose ushaka igihe cyose yashaka n'ejo wasubira gukora igihe barimo gukora yitwa Rukunda tugakeneye neza hano ku Kamonyi ni amahoro ati tubateze yombi ati nukuri ni byiza ko polisi ikomeje kudusobanurira byinshi ariko nagira ngo mbaze fande ese umunyarwanda ufite uruhushya rwa burundu rwo gutwara ibinyabiziga rwo twagisubije ngo kugira ngo tumuhindurire mukamuha urwo mu Rwanda birasaba iki twagisubije
yoyongeye ho ngo ufite kategori nyinshi wenda tanga nk'urugero ngo ABD yenda na C nibaza ko muzimu hanyine nkuko cyane rwose oya tumwaramutse mutorize na ubutumwa nibumwe nibumwe bazatangirira gukora nibaza ko hari aba batakurikira ikiganiro neza hanyuma muri iki cyumweru hari gahundi hari ubwo turavuga igitaha usibye abakorera kuri mudasobwa ku Muhima duteganya bashobora kuziyandikisha ejo nta yindi gahunda ihari gahunda y'ibizamini tuzongera kuyisobakura mu kwezi kwa karindwi turateganya hagati y'amatariki atanu mbese kuva ku itariki eshanu gusubiza inyuma tuzatangira kubakoresha ngarutse wenda noneho ku bijyanye no kwiyandikisha duteganya ko gufungura imirongo muri uku kwezi kwa gatandatu abaziyandikisha muri uku kwezi kwa gatandatu tuzafungura umurongo ku buryo baziyandikisha mu kwezi kwa gatandatu kugeza mu kwezi kwa munani ku itariki mirongo itatu hatagize igihinduka hanyuma abo ngabo bazaba biyandikishije tuzatangira kubakoresha ku itariki cumi n'umunani z'ukwezi kwa karindwi hatagize igihinduka ku itariki cumi n'umunani z'ukwa karindwi tubakoresha ukwezi kwa karindwi ukwa munani n'ukwa cyenda abo ngabo bazaba biyandikishije ubwo tube tubarangije turabarangije barangije gukora hanyuma twongere dufungure umurongo kubazakura mu kwezi kwa cumi na kumwe ukwa cumi n'abiri nk'uko nababwiye ni ishami rishinzwe gukoresha ibizamini niko kazi duhoramo umunsi ku wundi abanyarwanda bafite inyota rero zo kugira ibyangombwa byo gutwara ni nayo mpamvu nyine hashyizweho iyo gahunda yo gukoresha umunsi buri munsi ni akazi gahoraho ko gukoresha ibizamini mu ntara kandi ikindi ngira ngo ngarukeho wenda ku bantu bafite izo kode ndagira ngo tubamare impungenge yuko abatarabashije gukora bose bazakoreshwa aha ubwo ngira ngo babyumvise ikiganiro cyari icyo nyine ubutumwa burahagije afandi reka tubashimire murakoze cyane nanjye ndabashimiye cyane ndagaruka mu kanya mitangire ya serivisi ntimugikure ukomeze ubane na Radio Rwanda yawe hafi kandi umunsi mwiza.